umumazeho umwanya, birarangiye, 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 oya birarangiye mu izina rya Yesu. Imana ikuzamuye mu cyiciro, ntabwo Imana ikumanuye mu cyiciro. Ugiye kubyara nawe wabwiye ngo agutize seritifika kugira ngo uyibyarireho. Ugiye konsa uwo wabyaye nawe wabwiye ngo agutize diporome kuko we yize. Urugo rwawe Imana yaguhaye iruhagazemo, iguhereza diporome yawe, ururimo, urarutunza, urarugaburira, abana bariga, urambaye usa neza, ntabwo ari kubera abanzi bawe, si nuko bapfuye bashize baracyariho. Iyi ngiyi ni isaha y'agaciro Imana ikoze igitangaza ku buzima bwawe. Aho wicaye hagaruka uvuge ngo bye bye. Uyu munsi tugize ute? Ababitahanya tuzamura ikiganza. Ikindi Imana irambwiye ngo ureza imfubyi, ureza abapfakazi, ubonye Imana yo mu ijuru data yaguhaye inzu ngari. Ubona harimo n'amanege kugira ngo uzasange uryamye ku muhanda. Ku mazina nitwa Profete Ezekiel Mfitumukiza. Mvuga ubutumwa ku rwego rwagutse. Hari abagiye bavuga ndi umwadeperi, abandi ndi umwangirikani utarangirika, hako se ntabangiritse turi kumwe nabo. Abo nibo nge ndi gushaka, abo nibo twaba inshuti, kuko nyine abatarangirika nyine ntibarangirika. Nge nshaka babandi bagize gute, bangiritse. Yesu ngo araduhamagara ngo tubyuke ryari? Ubu ngubu. Aleluya. None tuzabyuka ejo, ahubwo turabyuka uyu munsi. Imana ishimwe cyane. Hari umuntu wabuzi ko yangiritse wageze aha? Yego. Mwaretse kubijujura mu mutima mukabihamya. Mu bantu batatu babwizwa ukuri harimo muganga, ariko n'umukozi w'Imana arimo. Uramutse ugiye kwivuza kwa muganga urwaye mu nda, warangiza ukabwira muganga ati nyamara manza washakira mu mutwe, buriya yazava mu mutwe akazagera mu nda bigeze he? Utaha nta gisubizo ubonye. Akubwira ko intwara yawe itari kuboneka, akagira utwo gukinga, akakubwira ubugiye uzagaruke mu gihe iki n'iki, turebe ko indwara yawe izaba yazamuye ibimenyetso, dushaka icyo tugira ute tugufasha. Muganga ntabwo avura indwara atarabona, muganga avura indwara yabonye. Haleluya. Ntabwo muganga avura indwara bamubwiye ku magambo, ahubwo anarasuzuma akamenya koko ko iyo ndwara igize gute ihari. Nazanye ijambo rivuga ngo Imana ikuzamuye mu cyiciro, ntabwo Imana ikumanuye mu cyiciro. Haleluya. Hari abantu bari mu cyambere bari kugikubitirwamo, hari abandi bari mu cya kabiri bari kugikubitirwamo. Imana yambwiye ko izamuye abantu mu ntera, ntabwo imanuye abantu mu ntera. Wakomeye Imana amashyi kuzamuye mu ntera. Iyi ngiyi ni isaha y'agaciro tugezemo, ubwo haba amasaha menshi, ariko iyi ngiyi ni isaha y'agaciro twinjiyemo. Aleluya. Imana yambwiye ngo nze mbwira abanyamasezerano, ubutayu mumazeho iminsi, imisozi mumazeho iminsi, agasuzuguro mumazeho umwanya, birarangiye, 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 oya birarangiye mu izina rya Yesu.
munkurikirane neza, muzi kumva cyangwa muzi kumviriza? Abantu bazi kumva mushyire hejuru. Mwateye haleluya ko mbona abantu bazi kumva tubafite. Muzi indwara bita ubukene? Mumbabarire ntimwihagarareho. Aho wicaye hagaruka uvuge ngo bye bye. Reka dusimbuke turebe mwakiriya gitabo. Muzinduke mu butumwa bwiza igice kimwe. Usimbuke usome umurongo waho wa 37. Uhite ujya ku murongo wa nyuma wa 80. Ntunsomera amagambo menshi utaza kumvanga. Hari icyo Imana yambwiye nzana hano. Hari umuntu ufite icyo yavuganye n'Imana? Hari icyo yatubwiye kitarasohora. Hari icyo yatubwiye kitarasohora. Duhagaze ku munara turarindiriye. Hari icyo yatubwiye kitarasohora. Hari icyo yatubwiye kitarasohora. Duhagaze ku munara turarindiriye. Hari icyo yatubwiye kitarasohora. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice kimwe ku murongo waho wa 37. Nta muntu wahageze ngo dusome mu izina rya Yesu. Soma mu izina rya Yesu. Kuko ari nta jambo Imana ivuga. Oya, izo ntege nkeya uzisubiza iwawe. Kuko ari nta jambo. Kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Imana ivuga ngo rigire gute? Yicarire. Undi nadusomere umurongo wa 80. Murongo wa 80 nubwo nisabirire kansome. Iyaba waruza yufite imbere y'Imana. Tuvuga cyane ngo amena. Amen. Aravuze ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima. Ariko uri kwirukanga ujya he? Uzi ibibazo by'imivuduko birahangaha barakwandikira 70 ingahe. Genda buhoro ntacyo bitwaye turagerayo. Twagiye. Haravuze ngo uwo mwana arakura. Uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima. Aguma mu butayu. Kugeza umunsi yerekwemo Abisirayeli. Amen. Amen. Mana data wa twese turagushima. Ijambo ryawe ni rizima nawe uri muzima. Nge mpagaze hano nk'umuntu nambaye inyama n'amagufwa. Umukungu gutumuka. Ariko nyamara ikirere gikinguke. Ijuru ritubohorera ubusobanuzi. Imbaraga z'umwuka waziza kuri buri wese. Amaraso yawe dutwikire bwite. Twumve neza icyo ushaka kuvugana natwe. Muri iki gice munsi cyo ku ya 18 z'ukwa 4. Muri 2024. Amen. Uwa mbere yasomye ijambo rivuga ngo ariko kuko nta jambo Imana yavuze rigire gute? Rihere. Undi aratubwiye ngo uwo mwana arakura. Agwiza imbaraga z'umutima. Aguma mu butayu. Kugeza umunsi yerekewe mu iki? Abayisiraheli. Haleluya. Ndagira ngo manze mvugane n'abanyamasezerano. Haleluya. Imvugo y'Imana iratangaje. Aya magambo yanditswe n'umugabo bita Luka. Luka ntabwo yari injiji nk'uko bavuga ngo abantu ngo basenga ngo nababuze uko babigenza. Mw'abantu mwafite diplome enye kandi harimo na lisansi. Murumva ndi injiji?
wize ubayeho ku mufuka wande wowe ikurinze barangiza ngo ntiwize baramwaye kuko nawe udafite impapuro uganda umanika mu mwuka y'Imana yaguhaye arahagije ugiye kubyara ntawe wabwiye ngo agutize seritifika kugira ngo uyibyarireho ugiye konsa uwo wabyaye ntawe wabwiye ngo agutize diporome kuko we yize urugo rwawe Imana yaguhaye iruhagazemo iguhereza diporome yawe ururimo urarutunza urarugaburira abana bariga urambara usa neza ntabwo ari kubera abanzi bawe si nuko bapfuye bashize baracyariho iyi ngiyi ni isaha y'agaciro Imana ikoze igitangaza ku buzima bwawe ngo kuko nta jambo Imana yavuze ngo rihere yararivuze uri mu butayu ikarivuga uri mu masengesho ikavugana nawe uri mu nzozi ikavugana nawe uri mu kibazo nawe wari wanga kurara nuko ari nta jambo Imana yavuze ngo rihere birasohoye rero uyu munsi turabitahanye Haleluya uyu munsi tugize ute uyu munsi tugize ute uyu munsi tugize ute ababitahanye tuzamura ikiganza muhumure rero iryo yavuganye namwe yararivuze ntiyivuguruza Imana ntago ari igisambo ngo yimane iki imigisha Imana yahamagaye Luka ari dogiteri haleluya nawe yaguhamagaye hari icyo udogitamo kuko ntago yahamagaye injiji hano wageze hariya mu kabari ukareba ko bari kunywa za byeri na za mitsingi wahageze ukareba ko intama batazi baze bari kuzibaga yego wahageze ukareba ko imodoka zidaparitse hariya akabenzi bakamereye nabi none se weho wari uyabuze natwe turayafite twagombye kuba duhari ariko hari impamvu twaje imbere y'Imana hari impamvu twaje imbere y'Isumba byose hari impamvu twaje kwa Rubasha ngo bashe ibyari byatunaniye ntabwo turi ku nkono y'umutogoto ahubwo turi ku inkono y'ijambo ryavuzwe na nyiriki na nyirijambo Haleluya abantu bari mu masezerano rero mukomere hari igihe mujya muhura n'abahanuzi ngo bagatera igipinda ariko murumva ko kuri titire yangiriho n'ubuhanuzi imyaka 20 tuyimaze muri uyu murimo kandi tugifashe neza wa muzingo nababwiye niryo banga ntago bisaba ko wisiza amavuta ahenze ntago bisaba ko wambaye imyenda y'igiciro kinini cyane ntago bisaba kuri inzobe ntago bigombera kuri igikara ntago bigombera kuri mugufi cyangwa se uri muremure ijambo ryarambwiye ngo mu mahanga yose ukora ibyo gukiranuka uwo nguwo gusa Imana igira ute iramwemera none bari kukurega iki oya bari kukurega iki nje wambaza iki uko nk'uko undi nuko nyine uko ndesha nuko ndesha uko mvuga nuko bihagaze ntacyo ugomba kumbaza niba hari urubanza ufite ujye mu ijuru ushinge y'urubanza urane niyantumye sibyo se urane niyampamagaye haleluya uramureke mbabwire twageze ku murongo wa 2 murongo wa 2 watubwiye ngo iki watubwiye ngo uwo mwana uwo muki uwo mubyeyi arakomeza ararira urugo rukubitirwamo arihangana uwo musore arihangana umuryango uramwanga umuvaho arihangana nubwo baguciye ihangane komera ukomere mu mutima haleluya arihangana
ngo aguma hehe mu butayu. Nawe ihangane mu icyo kibazo wari urimo. Humura Abayisiraheli ugiye kubabona. Humura amasezerano yawe ugiye kuyakira. Kuko ntagayo warize waherekeje abahetsi. Ntago amasengesho uri gusenga iri zuba ryaturasiyeho tugashonga tugahinduka amazi. Ntago twaje gushyingura imbwa. Niyo wagiye gushyingura imbwa urakoze. Haba harimo rero ikidomoro cy'akantu ko gusoma. Hano mu mwiki mu nk'ubushera n'igikoma n'umutobe. ibi bitoki byanyu ntibyatanga umutobe, bino ni ibiribwa. Hari inyuma birahari. Ubwo nizere ko muza kumaho nimubimbwire mu magambo gusa. Aleluya. Niba mutihara ndabibona. Aleluya. Yesu nashimwe cyane. Niba imbwa bayishingura bakanywa bakarya, ndaza kubaho n'ubuhamya gatoya bw'imbwa. Aleluya. Niba imbwa bayishingura bakanywa bakarya, twe twaje kwirirwa imbere ya Data wa twese mwiza. Ako kantu wagiye mukarenzaho ariko. Imbere ya Data wa twese mwiza. Amen. Buriya hari Data, ariko hari na Data wa twese. Abantu biringiye abantu bakabahemukira, mwihangane niryo jambo mbazaniye. Abantu bagurije abandi bagenzi baba amafaranga bakayabamama. Muzamura ikiganza hejuru. Uhaye umuntu amafaranga ari mu kibazo, arakuririye, wamara kutumuha yagutera umugongo, agahita arambura amaguru, wamubwira ati bimeze gute ko nanjye urashyirwa iyo da, nanjye meze nabi nzakubwira. Aleluya. Ndashaka uzamura ikiremwe ikiganza. Haleluya. Yesu wacu nashimwe cyane. Manura ikiganza cyawe mubwire icyo Imana yambwiye. Imana yambwiye ngo ije kubishuriza kandi izanye n'indishyi z'akababaro, kuko yohereje umuvunyi mu kibazo cyanyu. Aleluya. Weho numwishyuze, ntunamwibutse ideni akurimo. Nugera mu rugo upfukamuzamurira Imana icyubahiro inshuro 7, uvuga ati Imana wakoze ko ntakiye icyo wambwiye. Sinzi niba Imana iranyura mu kazi uri gukora, sinzi niba uzatoragura mu nzira uri kugenda, sinzi niba azagwa muri telefone ukabona message kugezeho, ariko icyo nzi ni iki Imana yambwiye ko ibishyurije kandi ishyizemo n'indishyi z'iki z'akababaro. Kabiri, yambwiye ngo iraguye barabagarukiye, ntago muzabagarukira kuko nta n'ikibi mwabakoreye. Hari igihe mvuga ijambo nkagira ngo abantu ntibaryumvishe. Nsubiremo. Iraguye kuri raundi ya 3 barabagarukiye kuko nta n'ikibi mwabakoreye, niyo mpamvu babajeho. Reka mvuge gakeya ku mateka y'imbwa. Nge burya nubwo mbabwiye ngo narize, Data ntago yigeze akora mu mufuka ngo ndihira amashuri, ariko narize. Imana yampuje n'umukobwa hariya hakurya muri Canada, umukobwa w'umuzungu. Urumva igisekuru cyanjye niba kiba hano mu Rwanda, icyo kikaba muri Canada, naho twagombye guhurira kuko ni no ku migabane igize gute itandukanye. Aleluya. Ndangije arambwira ati se niki nagufasha? Ndamubwira nge nkennye ibintu byinshi, amahitamo ndumva ari ntayo, ariko reka mpitemo kimwe. Numva nkunze ivuga butumwa.
uramutse umfashije ivugabutumwa ryanjye nkajya gushaka ubumenyi bwo kurizamura waba ukoze. Arangije arambwira mbonye kurimo umuntu w'Imana koko, kubera hari igihe nk'umusore ahuye n'umukobwa guca ku ikoranabuhanga, muri kunyumva, we agahita atangira kumva ko ari joke bagiye mu rukundo. Aleluya. Ariko njye si urukundo namusabye ko ijambo ry'Imana ryatura hehe muri njye. Haleluya. Arangije arambwira ati kanze ndaza kugusubiza mu minsi itarenze ingahe? 3. Aleluya. Muri iyo minsi 3 yankoreye umushinga. Aleluya. Yankoreye umushinga, kumbi mu rugo iwabo yari afite imbwa. Nkuko abana ba hano agura nk'igipupa akagishyira mu rugo, cyangwa se akagura inkoko, cyangwa se akagura intama, cyangwa akagura ihene, nawe yari afite imbwa iye, kandi ari iwabo mu rugo hehe iwabo. Kumbi iyo mbwa yari yarabwaguye. Muri iyo minsi 3 afata umwanya wo gusenga, afata n'icyemezo cyo kugurisha bya bibwana, maze ngo amafaranga ava amaze kuyampa njye hehe njye ku ishuri. Ariko ntiyambwiye ko amafaranga azampa zabavuye hehe ku mbwa. Aleluya. Ndangije ampa amafaranga njya he njya kwiga, ndamubwira ishuri naribonye, ndi no kugira ute, ndi no kwiga. Hashize umwaka n'igice yambwa irapfa. Igira ute? Nibwo namenye ko narihirwaga n'iki? N'imbwa. Yarambwiye rero tugomba gukora ikiriyo kuko yambwa yanjye yapfuye, kandi niyo yagira gute yakwishyuriraga. Aleluya. Amen. Ikiriyo twaragikoze, kandi icyo gihe nza kumara umwaka ntagize ute, ntari kwiga, kuko databuja yari yatashye nyine, yari yambwa yabyaraga, hanyuma nkagira ute nkiga. Bose mukuru rero ntago yari afite ahandi hantu ajya gukora amafaranga ngo anzanire, kuko aho handi hari hafite ibindi hagomba kugira ute gukora. Yarambwiye ngo icyo akora, hari ikindi kibwana yasigaje, agiye kucyitaho, nikibyara nikibwagura azagira ute azabimenyesha. Aleluya. Imana itabara, kandi mu busabusa Imana ishobora gukora iki? Igitangaza. Koko igihe cyarageze arambwira ati washaka ukuntu usubukura amasomo, niba byashoboka. Ndavuga yego. Arongera ampereza iki? Amafaranga. Aleluya. Yesu wacu nashimwe cyane. Nza kwiga, umuntu wanyigishije ntamuzi, icyo bikoze nagize umugisha, aza gushaka umugabo wo muri Haiti muri Amerika. Uwo mugabo aza muri Visit Rwanda, nza guhura nawe ni umukozi w'Imana, ni umumisiyoneri. Aleluya. Ndagira ngo nkubwire ko uyu munsi naho data na mama bakwanga, naho barumuna bawe nta bushobozi, birashoboka akaba ntacyo bafite wibibagora, ariko hari n'igihe baba bafite bagapfunya, nimumurebe, ntimugire icyo mumumarira. Ariko reka mbabwire ngo mu ijuru hari Imana itabera, hari Imana itibagirwa, hari Imana itirengagiza. Isezerano yaguhaye ibirizi, bishobora gutinda, byafata umwaka cyangwa 2, 5 yarangira utarabyara, ariko kuwa 6 ugeze ukabyara mu izina rya Yesu. Haleluya. Ndetse byashoboka ko wamara mu bupanga y'umwaka ukabubyariramo inshuro 8, ariko ngo umwaka noneho wanyuma ugeze, isaha igeze, ntago umenya uko pariseri yabonetse, ntumenya aho amabati yakomotse, ntumenya aho ibiti byabonetse, ntumenya uko imisumari yaje, ntumenya uko wayigazemo, maze ngo uryame ukwezi gushira batakubwiye ngo zana y'ukwezi, upfa kuba waravuganye n'iyera gusa. Aleluya. Ndagira nkubwire ngo mu kw'Imana ntihabura inzira. Aleluya. Mu kw'Imana ntihabura iki? Mu kw'Imana ntihabura inzira. Niyo byanze Yesu arabirema, ndetse byanatota akabikomeza, byanacika akabidoda, kuko afite icyarahani kitavangiwe. Twongere haleluya.
kuko ari nta jambo Imana yavuze ngo rigire gute rihere. Iryo yavuganye nawe rirasohoye. Iryo yavuganye nawe rigize ute rirasohoye. Iryo yavuganye nawe rirasohoye. Haleluya. Ndagira ngo dusenge Imana. Ese wari ucitse intege cyangwa wari ukomeye? Amen. Mwuka w'Imana ari kumbwira ngo abasinzi twateranye nabo bihane, kuko ubwo businzi nabwo ari impamvu zo kutabona imigisha y'Imana. Buriya umuntu yazengereye kugira ngo atekereze neza akomeze umugambi yari afite biragoye. Mureke mbabwira akantu gatoya k'umupasitori w'inshuti yanjye. Yari afite madamu, Imana iza kumuha umugisha. Haleluya. Arangije aravuga ati reka njye mu isoko njye gucuruza nk'abandi baki babyeyi. Haleluya. Ndagira ngo munyiteho abantu barangaye mu ndebe. Haleluya. Yesu nashimwa binyuma. Haleluya. N'abandi haleluya. Imanda zose haleluya haleluya. Hanyuma umugore ageze mu isoko asangamo abandi bagore. Haleluya. Burya ngo umuntu mu bandi ni mubi. Ageze mu isoko asanga iki abandi badamu baracuruza, abona ko bacuruza nuko bunguka arabibona. Ariko mu gihe cyo kwiyakira baramubwira ati ariko wagiye usomaho, bazana pirimusi. Ati reka da kwa kinara Yesu kabisa. Ati nta kibazo, somaho nta kibazo. Umugore asomaho. Ko bitaryoshye bintu ni ibiki? Haleluya. Umugore asomaho. Nejo barongera baragenda basomaho. Aramubwira ati nyabona ntihazagira umuntu uhingukiriza mugabo wanjye, naba ndusenye ku manwa Nyaruhanga. Umugore amaze kuryoherwa. Haleluya. Arangije yigira inama yo kuzabihishurira umugabo ko yashobora gusomaho. Nuko baratwite. Arangije aramubwira ati rero sheri, tujye kwa muganga turebe ikintu kiri muri iyi nda. Tunarebe ni umukobwa cyangwa ni iki, ni umuhungu. Barangije bagira ute bajyayo. Amafaranga nta kintu adakora ajya agerageza nayo. Basanga byaye iki umuhungu niwe atwite. Noneho bageze mu rugo umugore atariko sheri, ati ko nta kintu buri kumbaza ariko. Ko nta kintu buri kumbaza. Ati burya aka gahungu kawe ntwise ndi kujya mbona gashobora kunkoresha amakosa ameze ati sheri. Ati aka gahungu ntwise burya kari gutuma ndarikira inzoga. Ati kwa jinara Yesu. Ibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki sheri? Ibyo ni ibiki? Ati ibintu nkubwiye ni ukuri. Ati kandi utamfashije bugufi iyi nda yanavamo. Umugabo ati urantera ubwoba ngo ninda yagira ute yavamo. Arangije aramubwira rero ati sheri, gahunda dufite niyo gukorera iki Imana. Iyo nda ninjye wayiguteye, uyireka ivemo nzagutera indi, kuko nta gahunda yo kuzajya gutura mu ruganda rw'inzoga tugize gute dufite. Ndagira ngo mbabwire dukizwe ku gato, dukizwe no ku kanini. Dukizwa ahantu hagaragara n'ahatagaragara. Hari igihe wibwira ngo wihisha amaso y'abantu, nyamara amaso y'Imana iri hejuru ya byose arimwe arakubona, arimwe arakwitegereza. Byakumarira iki wihishe nge? Kandi Imana yo kuguhemba, yo kuguhezagira, yo kukugirira neza muri kumwe. Imana itugirire neza cyane. Ndagira dusenge cyane. Birashoboka ko wari ucitse intege bitewe n'amasezerano. Birashoboka ko wari ucitse intege bijyanye na situation wari urimo.
wari umaze iminsi urimo ukora byanze, wari umaze iminsi usenga byanze, wiyirije ubusa biranga, wahamagaye bamutuye Imana biranga, ndetse ujya mu butayu biranga, ujya mu bw'amazi biranga, uzamuka imisozi biranga, uhamagara inshuti biranga, uhamagara n'abahehe biranga. Ariko reka nkubwire ngo hamagara iryo zina ryitwa nde? Yesu. Uyu munsi narinje nzanye igisubizo ku buzima bwawe, ko noneho byamaze gushoboka ibyari byarananiranye. Ndagira ngo dusenge Imana, ndagira ngo tugire ute, ndagira ngo tugire ute, ndagira ngo dusenge Imana. Gusenga Imana ntibikoze isoni uyisenga, ahubwo bikoze isoni wayitiranyije, bikoze isoni wagupinze, bikoze isoni wagushidikanyijeho, bikoze isoni wavuze uko abyumva. Ariko Imana yije gukora icyayo mu gihe cyayo. Tugiye gusenga Imana. Hari icyo uri kumva wayibwira, hari icyo uri kumva wayiganyira. Aleluya. Kindi kintu ngira ngo mvugeho, ujye ugerageza kugira ibanga muri wowe. Kuba dusengana si igisobanuro cy'uko nkubwira uko niri, uko naryamye, uko nambaye n'uko ngiye. Iri jambo urigendane, umugabo washatse si wowe wamubyaye, mwahuye ukuze, ugomba kugira ikintu kibanga mu mutima wawe. Abantu benshi barimo barisenyera kubera iki? Baravuga bakarenza urugero, baravuga bakarenga umupaka. Uriya mugore ubona wahaye umutima wawe, wamumenya akuze mu myaka 21, urumva ko atarabaye hanyuma. Genda shaje mfite 33. Aleluya. Urumva nzubaka ngiye gukina. Imana itugirire neza cyane. Mpamvu nabonaga hari amakuru mushyira abasheri banyu bakabona nta kintu kizima kirimo. Sheri, ibi bintu mwashoboye kuganira n'abo bantu, iyi ntebe wayicayeho, akumva agize isoni muri we, kavuga ati burya nta muntu mfite mu nzu, nta muntu tubana. Wowe ugatangira wicishije iki? Witesheje agaciro. Gira ibanga. Niba ari report ukwiye gutanga yimuhe, ndetse ryari ku gihe, ariko ibanga ugomba kurigira mu mutima wawe. Ibintu urebesheje amaso yawe rega wabibonye, si ngombwa unabivuge. Hari ibyo ugombye gusigaho, ahubwo reba ibigufitiye inyungu, reba ibigufitiye umumaro. Ibyo bintu byiteho, unashore. Unagira gute? Unashore kugira ngo ubigereho, kugira ngo bibemo. Haleluya. Erega hari abantu benshi Imana yemereye imigisha, barangije baragenda bararyama barasinzira sha, ati Imana yaravuze kandi rwose uriya muhanuzi ndamwemera, mu mavuta ngira ute? Ndamwemera. Oya, ntago ari uko bimeze. Ugomba guhaguruka ugaharanira cya kintu Imana yakubwiye. Aleluya. Ukagira ute? Ukagiharanira. Ubu se Yesu nashimwe cyane. Imana ikubwiye ngo izaguhereza amafaranga ntibinjire mu nzira ziyashaka, uzi ngo yazaza nka kiriya kirere? Nacyo ntago kizana kuri, hari ibintu bikibanziriza. Mana data wa twese turagushimye, uri umukozi w'umuhanga, uravuga kandi ukanakora, ntabwo ujya ubeshya Mana. Iyo usezeranije urasohoza, watusezeranije turabibona, kandi n'uyu munsi wa none tugushimiye ko uri Imana y'inyembaraga. Tugushimiye imirimo n'ibitangaza ukoze hagati muri twe, muri aka karere, kuri uyu munsi, muri iki cyumweru, muri uku kwezi, muri uyu mwaka. Tugukomeye amashyi tuvuza impundu kuko ubereye byose. Amen.